hakaba hari izo formule ariko mu buryo bw'ubuhinzi ibi bintu banza bijyana n'imigendekere y'ibintu byose. None se ubu izo nka zizaza gute zigere mu bantu nagira inkiza ntitanga umusaruro 100%, atari uko inka zitatanzwe. gira inka ni politike nziza ariko nta makosa wayibonye. Reka nkubwire ikintu nanenze muri gira inka. Gira inka ntabwo wabonye ko bakunze kuziha abantu b'abakene, nawe uzapfa ejo kubera ubukene, none naya nka akayica cyangwa akayicisha inzara kuko yabuze icyo ayiha, nawe ntarya arajya ikakubera ikibazo, nawe ntarya araza kugaburira inka aho kubera umugisha. Ariko simbitekereza kuvuga ngo ni gira inka gusa, ntabwo gira inka yatuma buri munyarwanda agira inka, sina ngombwa ko buri munyarwanda aba umworozi, ahubwo aborozi ubwo birahora muri bya bindi bavugaga hagire bamwe biyangaje mu kintu. Nakubwiye ngo ibintu bizahura igihugu ni proje z'abakire. Ubworozi bukwiye kurekwa kuba ubw'abakene, ubuhinzi bukwiriye kuba, ntabwo abakene nabo batariho bazatunga abanyarwanda, ntibishoboka. Nk'umuntu wahembwaga 500 muri 2017 bare muri interval y'imyaka 10 wahembwaga 1000, navuze 700 cyangwa 500, ni bake bageze kuri miliyoni muri iyo interval y'imyaka 10. Kikembe arahinduye akazi bakamurekrita ahandi bamuhaye ubundi naryo ibanga ry'akazi buriya abantu benshi batigeze bazamuka mu ntera niba abantu baba royo cyane kubakoresha ukarenza imyaka 3 ugikorera umuntu cyangwa adafite potential ushobora gutuma hari ahandi hantu bamukenera. Ibanga iyo ukiri muri ya myaka ariko yo gukorera abandi mu myaka 3 burya ni byiza guhindura umukoresha, biba ari byiza cyane. Nkavuga ngo rero kuki nari mpereye kuri icyo kintu ngo ni bake bazamuwe, sinzi mba nabyita kugumura abakozi b'abandi. Babantu nahereyeho bafite ubutunzi bw'isi, nta muntu urimo gukorera abandi. Abantu batangire bige kwikorera, abanyote mukorera abantu mupanga kwikorera, bizatuma tubona ba rwiyemezamirimo benshi, kandi uko ubuzima buzamuka gutya bamwe mu bantu babasha gukopinga nuko ubuzima bwahindutse n'abantu badahembwa. Abantu bahembwa biratunanira. Amahoro y'Imana abane namwe bakunzi ba One Nation Radio Diaspora Rwanda, ijwi rya diaspora y'u Rwanda. Turi kumwe na Yves Nkuye mu rugendo mu sesenguzi wacu tubana umunsi ku munsi hano kugira ngo tusesengurire abanyarwanda byo baba bumvise hirya no hino. Yves, nizere kumeze neza kandi tuguhaye ikaze nanone. Ndashima Imana, meze neza cyane rwose. Ubwo nanjye ndasuhuza abantu tubana kenshi mu makuru n'ibiganiro hano. Cyane ni byiza kuba tugiye kuganira nawe kuko tuganira nawe twunguka byinshi. Byiza kuba witabiriye ubutumire bwacu, gusa nuko tuje bitameze neza, twinjiye rwose hano mu Gatenga atari amakuru meza, ari impanuka ibaye, ariko nubwo nabonye inzego zahageze zigatangira kuramira abantu, ariko yari impanuka ikomeye. Ikimodoka kibishingwe cyaturutse ruguru uva kuri za centre de santé kiraza kimanuka hano ku Munyinya, cyambukiranya hirya kibomora y'amadepo ari munsi y'umuhanda hafi nkugana ku gipangu cya Don Bosco. Abahazi babyumve, kuri ubu ngubu ntabwo turamenya icyo inzego z'umutekano ziratangaza, ibyo ntabwo byo dusomye biri kugendera kuri observation byabaye rwenge bure n'inko nari mpari ndi kuza hano numva biraturitse style ubwo mba ndahageze. Navuga ko byose no kugerageza gutabara abantu byabaye mpari. Cyamanutse cyagonze imodoka ebyiri, igare na moto. Uvuga ibyo nabonesheje amaso, ariko imodoka imwe yanibiranduye cyakubiseho iyo cyahereyeho. Yego, abantu bavuyemo nta upfuye, uretse ko naga kumwe ameze nk'ufite ihungabana kuntu ndetse yanababaye, cyetse baje gupfa nyuma. Aho indi modoka yo hepfo nta kintu abantu bagize, bavuyemo neza kubisa igice cy'imbere, ahubwo aho byari grave depo bayikubise imodoka iribirandura. Navuye rero ntaraba siriko muri depo nta bandi bantu bari barimo. Harona ari mbonye umusore ushinzwe depo bamuvanyemo ari muzima. Nakunze umugabo ufite imodoka bazita tingatinga,
za zindi yego zifasha mu gukora ama ibibanza aho bari excavator, kubaka yego, no no gucukura mu mihanda. yahise aza gufasha nuko ntazi byanyibukije uri ku mugabo w'umunyamali bamwita Gasama bamwita nde mu Bufaransa wagiye kuramira umwana wari uri guhanuka kuri etaje yego wazamutse nka Spiderman ndamwibuka cyane. yamunyibukije iyo ataba we byashobokaga kuri ya musore yari gupiramo kuko yaje apeza imodoka afata icyo kimodoka cyatwaye agiteruza imodoka aregura babona uko bamuvanamo munsi rwose bamubona afite ihungabana ariko ubona nta bikomere bifatika cyane yari yakomeretse ku ruhande rumwe hariya wicwa no kubura umwuka kuko hari igihe umwuka ko esansi biri kumeneka bikuremerera noneho ibihaha kuntu bikurura umwuka biraguka gutya noneho uri ahantu hafunze gutya ibintu bikuri hejuru kuko wabonye ko n'ikimodoka cyarimo mu bimuri hejuru n'ibikuta byamenetse bimuri hejuru hariya ubundi utagize ibyago ngo upfa ako kanya ibyago bikwica no kubura umwuka ukabura uko uhumeka ibihaha bikabura uko byaguka ngo byinjize umwuka. nakunze nyine uburyo abantu bagerageje kwiyeranja mu gufasha abahagiriye ibibazo kuko inzego zo zatinze to be honest bibe ambulance bibe polisi batinze ambulance yo yanagowemo gato n'indi modoka ndende yari ihari yagendaga ariko nkunda ko abaganga bahise basohoka muri ambulance itaranabona inzira bajya kwita ku bantu amashimwe menshi ndashima abaturage kwa abanyarwanda nyine ubonye abantu bahise bava mu byabo buri wese mu bumenyi afite bajya gufasha abantu bamwe guhungiza ngo umuntu abone umwuka ariko yari biteye ubwoba ahubwo no ko hataguye abantu benshi ndabishima Imana urebye imodoka uburyo zangiritse mu buryo bukomeye zangiritse cyane ikindi ubwo gushyiramo amashusho barebe turi kuganira ikindi ubwo ni ugutekereza ku hariya hantu harazamuka cyane nahise nibaza kukiba hari ikamyo zigakomeza kuhakoresha ko abantu bambwiye ko atari ubwa mbere bibaye ikindi izi modoka zitwara ibishingwe ubuziranenge bwazo bwitabwaho kimwe n'izindi modoka mbabona zishaje zimwe nyinshi mbabona ari imbaho hari nziza zibona zinagezweho zifite na tekinoloji y'ibishingwe baza bakabishyira inyuma ikabikanda ikabyinjizamo bijugunya inyuma ariko hari izo ubona abari abagabo bamenamo ukavuga uti ibi ngibi rwose nitateza impanuka uyu munsi nitateza ejo ariko iyi ngiyi kuba yagira malfunction iri ahantu biri likely kuba yabura feri byakoroha cyane kuruta indi modoka iyo ari yo yose zigereranya na za bisi zakoze kera zigasaza zamara gusaza bakazijyana gutwara abana cyangwa bakazijyana mu ntara kuvuga ngo kwasiteri nshya bitwara abantu i Kigali ishaje ikabajyana iwacu mu cyaro cyane urakoze cyane Yves ibyo nibyo tubonye turi kuza gusa cy'abantu bagomba kumenya nuko haba hari ibintu byinshi biri mu muhanda ni ukwigengesera nimba utwaye imodoka yawe nibwo waba wiyizeye ariko ntabwo uzi biri imbere nyamuneka ugomba kugenda ufunguye amaso uri kureba niyo nama nkunze kugira abantu hari abantu bakunze kwitwara ngo turi muri mu burenganzira bwacu turi muri priorite nta kibazo nimba uri umunyamaguru uri kwambuka inzira ngo ni muri priorite ariko ntabwo uzi imodoka yabuze feri yego wabuze ntuzi niba n'uyitwaye yanyweye nakugonga baramwandikira nyine ko yavuye umuntu uri muri priorite ariko se unavunika akaguru cyangwa ugapfa priorite irabiyihe rero n'umuntu utwara nawe agomba hari n'abantu bimana inzira kumva umuntu avugije ihoni ngo kumbe ntumenye impamvu ari kurivuza ryaba ari kurivuza ashaka inzira kuko feri yanze muha inzira yigendera kugira ngo bize kugira aho reka tuganire cyane ku birebana n'ubu buzima tunyuramo ejo hari inama y'ingarukagihembwe ya kominote ishinzwe kugenzura ihungabana ry'ubukungu cyangwa Financial Stability Committee muri BNR banarebana na politiki y'ifaranga ihagaze muri rusange basanga ifaranga hari uko ryakoze ariko agaciro ko gakomeze kugenda gatakara ugereranyije n'idolari ry'Amerika basanga haracyari ikibazo cy'ibyoherezwa mu mahanga mu Rwanda biracyari bike mperutse kuganira n'impuguke mu bukungu Teddy Kaberuka mbwira ko hari ibibazo byinshi bihari ariko ikintu cya mbere cyakemura ni ukongera umusaruro w'iby'imbere mu gihugu biri mu byafasha kugabanya ibiciro impamvu nkumbajije ibi ngibi nagira ngo tujye mu buzima rusange bw'abaturage abantu bose bahari
bari kuburira rwose. Niyo wafata umuntu random ukamugira case study usanga ari ibibazo, amafaranga yahembwaga ntabwo agikora kuri fagitire ziza, ubona ni ikibazo. Inzu zarahenze, inzu y'ibihumbi 120 muri 2023 bigeze ku bihumbi 200. Ikiro cy'inyama kigeze ku bihumbi 6 z'imvange. Litiro y'amavuta, ndasubiramo, litiro y'amavuta igeze ku bihumbi 4 n'amafaranga 500. Ikiro cy'amashaza kigeze ku bihumbi 3. Wakomeza nawe ureba ibintu birahenze cyane. Ibi bintu bisobanuye iki? Yego, u Rwanda ni igihugu bavuga ko gitera imbere, ariko ko ubuzima buri kurushaho guhenda ku kigero cyo hejuru cyane. Iyo ubuzima buhenze rero bishobora gusobanurwa mu buryo bwinshi. Kimwe mu byaba igisobanuro cyabyo gishobora kudasona neza, abantu bakaba biyita inflation. Inflation nayo dushobora kwireba mu byiciro, ishobora kuba mild kugeza kuba yaba hyper. Ntabwo mu Rwanda hari aba hyper inflation. Ku bantu badukurikiye harageze kuri 18 na 20. Yego, ntabwo iraba hyper inflation. Hyper buriya imeze, uri kubona nka kuriya muri Zimbabwe umuntu yashoboraga kuba agiye kugura umugati akajyana ingorofani ipakiye amafaranga, kandi ayo arayo kugura umugati pakimwe. Nk'umujuro kugira yibe ya mafaranga akayamena hasi akatwara ingorofani. Ingorofani ikaba ifite agaciro kurenza amafaranga yuzuye ingorofani. Cyagiye amafaranga basa nkaho nta kintu amaze na gato. Amafaranga y'u Rwanda iyo yarebye icyo twakita purchasing power cyangwa se ubushobozi bw'ibyo ashobora kuvamo guhaha, aracyakanyakanya. Birahenze ariko aracyakanyakanya. Ariko aracyakanyakanya. Ubujyanye ku isoko inoti y'ibihumbi 5 watahanye iki? Ni ibintu bike. Ni bike, ntabwo ari byinshi, ariko hari ibyo wabona nyine ntarata agaciro as such. Haracyari igaruriro. Harata agaciro ugereranyije n'abazimbabwe n'amakongo n'ibindi bihugu byinshi. Aha nitujya kureba, kwanza nidushaka dushingire kuri ibyo waganiriye na Kaberuka. Kaberuka arakubwira ibijyanye n'ifaranga gusa, ariko si ubundi amafaranga abaye afite ako gaciro, mu by'ukuri produit zo turazifite. Tubare ko amafaranga yacu bihindutse aka kanya kaba nk'amanyakenya, abantu bakaba bagiye, twemeranye ko y'amafaranga ari make abantu tugabanya consommation. Buriya mu ngaruka zo kuba amafaranga yacu adafite agaciro gahagije, none hari ibintu byinshi nkenerwa abantu tudakonsoma. Abantu bazima bakora n'undi, hari ibyo twita needs na wants. Rero wants ziri unlimited. Rimwe na rimwe abari wants ni ibintu dushaka, needs zikaba ibintu dukeneye. Ibintu nkenerwa rero ni ibintu nyine n'ibyibanze, utabifite uba wahombye. Nshobora kuba nkeneye kugira imodoka, ntabwo imodoka iri basic cyane, ntayifite nshobora kugira. None iyo bakubwira wants, ibyo umuntu akenera biri unlimited. Hejuru ya needs izo wants zihita zijyaho, biri unlimited. Kuko ibyo dushaka nyine tutabigeraho. Buriya na Bill Gates ntabwo ibyo ashaka byose yabibona. Nyuma yo kwigwizaho ubutunzi bw'isi bwose, uba hari ubanza wazanaga ikintu gituma adapfa, yabaho ntapfe, yashaka menshi yo kugira ngo akigure. Kuko ibyo dukeneye bitagira iherezo, bivuge gutyo, abantu bakora icyo twita list of preference. Ibyo ukeneye ntiwabibona byose, so ukora rero nkeneye ibiki bisumbanwa gute. Mu buke rero ubushobozi ari buke, muri bya bintu bike ushobora kwafodinga cyangwa se ushobora kubasha kwishyura, hari iby'ingenzi n'ubundi utabasha kubona. Izo zikaba ingaruka. Niho nari mperi ndi kukubwira nti tuvugisha ukuri. Ubundi bwo wafata amafaranga yacu akayaha agaciro. Muri aka karere ubanza hari ifaranga rifite agaciro cyane, ari muri Kenya. Muri Kenya rero kurikirwa n'u Rwanda. Iyi shiringi ryabo. Ubundi ku isoko dufite ibintu amafaranga yacu yahaha. Ikibazo dufite, ubwo nimeze nk'utari kumvikana na Kaberuka, Teddy nubwo mwemera, mbere yo gutekereza ngo turohereza iki mu mahanga, ahubwo dufite iki
ku isoko ry'u Rwanda. ariko nuko wenda navuzeho gato mu byo yambwiye icyo kirimo cyane, avuga ko dukwiriye gukora production mu kwihaza mu byo dufite, ku buryo niyo waba udafite ibyo gutumiza hanze ariko byibuze imbere mu gihugu birahari. Bivuze ngo niyo utaba ufite ibyo wohereza hanze, byibuze imbere mu gihugu birahari, uzatumiza biki? Aho ni amahoro n'icyo mwari mwakiganiriye. Mu Rwanda dufite ikibazo gikomeye cya production. Turaproduiza ibintu bike cyane. Dusa nk'abantu twamaze gushyira ijisho n'imboni ku bihingwa ngengabukungu cyane, ariko nabyo twe-exportinga dusohora mu gihugu, tukamera nk'aho turi gutekereza cyane ku isoko. Yego, urumva niba n'isoko di lokale rifite ibibazo, ariko turatekereza gusagurira iry'amahanga kuko dukeneye ayo madevize. Birimo ikibazo nabyo ubwabyo, birimo ikibazo. yego, buriya twabaye dutekereza ku bijyanye n'isoko riri lokale mbere yo tukaza ku exportinga surplus, isoko riri lokale ryahaze. Hari uburyo bifasha ubukungu, not only kuba abantu babonye ibyo bakonsoma, but also no kuba amafaranga yasirikiye mu banyagihugu, byatanze chance ya circulation, amafaranga ari busirikire mu banyagihugu. Ibyo ubwabyo bifasha ubukungu cyane. Umusaruro rero dufite muto niwo udusunikira kujya gushaka byinshi dukeneye mu mahanga. Ibyo nabyo ubwabyo biba byica ifaranga ryacu. Ifaranga ryacu ntabwo baza kurigura, ahubwo ryo rirajya kugura amafaranga y'amahanga kubera bya bindi dukeneyeyo. Nabyo biba bibangama byose, ingaruka zikazenguruka, tukabona igiciro cy'ubuzima kirakomeje. Nkunda kubivuga iyo ngize amahirwe, ntabwo nzimba byumvwa cyangwa bizumvwa. U Rwanda ntitwakabaye turi igihugu kitihaza mu bikomoka ku buhinzi n'ubworozi, mu biribwa. Yves, hari imvugo za tekinike zijyanye na ekonomi abantu benshi tudashoboye gusobanukirwa. Reka udusobanurire icyo ngicyo ukomeje, ariko tugiye noneho muri realite ihari. U Rwanda ntabwo rwihaje gute ku biribwa? Kosa ririmo ni irihe? Rufite abaturage bari hejuru ya 60 babeshejweho n'ubuhinzi. Nuko mu Rwanda abahinzi n'abakene. Mu Rwanda hahinga abakene, biri inverse. Abakene bakabaye abakozi b'abahinzi b'abakire. Ntabwo umukene yahinga ngo azasagurire isoko, arahinga nawe ashobora kwicwa n'isuka. Uzi imirimo ingahe mu Rwanda ihingishwamo imashini? Uzi projet zingahe zirimo kuhira mu Rwanda? Zagaburira abantu bangahe? Yet u Rwanda ni igihugu gikungahaye ku mazi, n'ikirere si kibi cyane, uko yehe intara y'Iburasirazuba ikunda kugorwa no kutabona imvura neza, ariko iyo yayibonye ireza. Ariko uko iyo mvura, intara y'Iburasirazuba irakize ku biyaga n'imigezi. Intara y'Iburasirazuba niyo irimo Akagera, sibyo? Irimo ibiyaga za Mugesera, Sake, Muhazi, Ihema. Ikiburiya muri pariki y'Akagera habamo ibiyaga byinshi, nuko dukunda kwita ku Ihema. Akaba n'utundi tuyaga dutoya ahandi hantu abantu baba batazi. Buriya nk'ahantu hari nk'ikiyaga aho bita Gishanda, hari ikiyaga hagati y'umurenge wa Kabare na Rwinkwavu. Hari ikiyaga aho bita kwa Kayobera, ubwo aho ndi kuvuga naho ni muri Kayonza aho nzi. Kongeraho n'ahandi haba huzuye ibidendezi bikaremano, amazi ibidamu. Kuhira icya kabiri, ntabwo ari intara y'imisozi miremire. Burasirazuba ntabwo hari imisozi cyane. Aho hantu kuhuhira, harihe politike yo kuhuhira? Iyo urebye mu Rwanda ahantu hatari amazi ahagije ni mu majyepfo gusa. Ariko naho Nyabarongo niho ituruka, cyangwa se igice kimwe cyayo kirahari, kiri mu majyepfo. Hakaba n'utundi tugezi duto rekura amazi menshi cyane, ariko byizweho hakozwe nk'amadamu, dushobora gukora damu nini, dushobora kuyihaza.
icya kabiri amajyepfo, igice kimwe cy'amajyepfo cyegeranye n'uburengerazuba bijyanye n'uburyo u Rwanda rumeze, hariyo akanyaru, ahandi ikivu gishobora gufasha. hariya ho haba na klima nziza, Si imvura byo? iragwa. Hari akanyaru mu majyepfo, hari iyo Nyabarongo ifite igice kimwe cy'amajyepfo n'utundi tugezi duto. Amajyaruguru yo sinakubwira. Nyabarongo ubishimangire ko igenda ikaba Akagera, ikaba igaca muri Victoria, ikaba Nili, abanyamisiri bakayibyaza umusaruro. batuye mu butayu bagahinga bagendeye ku mazi yavuye muri Nyabarongo. Mu majyaruguru ibiyaga biruzuye, za Burera, za Ruhondo, za Ki, ariko nabo ntibakunda kugira ikibazo. U Rwanda ni ruto. Warebera ku bihugu nka Isiraheli, maze dufite abanyarwanda benshi batubwira ko ariho bize guhinga, ariko ntazi icyo bakora i Kigali. Warebera kuri za Jordania, kuvuga ibihugu bitari binini. Isiraheli ntabwo iruta u Rwanda mu mubyimba, ariko se mu by'ukuri mu buhinzi Isiraheli abantu bavuga ngo ntugeranye ibitagereranywa, ni basi uyu munsi hari icyizere gihari cy'ibyo bintu. Dore igituma rero mba mvuga nti u Rwanda, ubuhinzi bwo mu Rwanda buvuguruwe bwageza no kuri ibyo wavugaga, bwaba igisubizo, ubuhinzi n'ubworozi. Ni formule natekereje ntigeze njya kugenzura mu buryo bwa gihanga bundi. Mu Rwanda dufite abaturage bumvira. Njye n'umusaraba nifuzaga ko ubuyobozi bw'u Rwanda bwahekesha abakire. Ngira ngo wibuka inkuru twabonaga yuko mu Rwanda twari dufite abantu barenga 1000 batunze miliyari. Amakuru mfite bamaze no kurenga 1500. Bashobora kuzongera gusura imibare dufite batubwira barenga 2000. Muri abo harimo abatunze miliyari 100 z'amanyarwanda. Ngira ngo ejo ndozona mu mwanya Sadate wakubwira ko afite izirenga 10. Sadate ndamwemera. Kandi buriya turiya ni duke. Sadate ntabwo abuze miliyari 20 cyangwa na 30. Ntawamenya. Ariko ntabwo ntubakire ba mbere mu Rwanda, fete attention. Ngo nshaka kwereka uburyo hari amafaranga menshi ari mu bakire mu Rwanda. Abantu natekerezaga nk'igihugu cyazabikoze kikabakoramo amasibane bakababwira bati mwebwe mugiye kuvugurura ubuhinzi mu Rwanda rwose. Abakire 250 murusha abandi amafaranga. Ubwo muri babandi 1000, ubwo nasyumize ko ari 1000 gusa. Niba ari 2000 ubwo nabakire 500. Muri task di kuvugurura ubuhinzi mu burasirazuba bw'u Rwanda. Abakire 500 muri task di kuvugurura ubuhinzi mu burengerazuba bw'u Rwanda. 500 muri task di kuvugurura ubuhinzi mu majyepfo. Intare enye dufite. Ikintu cyabaho bya bintu nakubwiraga bigoye, nibo bahita babikora. Bahita bashora muri izo mashini, muri systeme za irrigation, mu gukora drainage systems ziboneye, my irrigation systems, ku rwego tutongera guhinga kuri sezimwe cyangwa ebyiri umwaka wose uwo guhinga. Dore bahita bahura n'igisa nk'icyago, amambere ariko cyabagetse igisubizo. Bakeza Abanyarwanda baba babonye akazi, babakene bajyaga guhinga bakicwa n'isuka, bajya gufasha za mashini bakabona akazi, bahemberwa mu bakire, bakaza kugura ibiryo bahendukiwe. Icyo kintu cya mbere twabona. Noneho bya biryo byarenga ibyo dushoboye kurya, bimwe biri perishable bigatangira kubora. Byabora kuko stira ari abakire, batekereza inganda. Niba ari inyanya, tubari ko mu burasirazuba bavuze tuburasirazuba tuzahinga ibigori, tuhahinga ibishyimbo, tuhahinga inyanya n'ibitoki. Mu majyaruguru ibirayi, ibishyimbo, mu majyepfo imyumbati. Hakahita haboneka uruganda rw'imyumbati mu majyepfo rurenze Kinazi, kugira ngo rukonserve ya myumbati ireke kubora. Hakaboneka uruganda rukonserve ibirayi, babikonserve bireke kubora. Hakaboneka uruganda rukonserve inyanya. Urumva twatubyaye inganda zingahe mu Rwanda? Zivuyeho. Zivuye kuki? Kuri surplus, umusaruro wabaye mwinshi. Umusaruro nuba mwinshi, tugatangira gukonserva, turatangira nanone kwirinda ko ibyo twakonserve bidupfana, tutangire kugaba amashami, tujye gushaka amasoko hanze. Amasoko nagenda, ifaranga ryacu rigiye kugira agaciro. Turasohora za sauce tomate, dusohora ibirayi bitunganyije, dusohora ibishyimbo, kandi noneho kuko ari byinshi nta nubwo turi bubahende. Umunyarwanda ari buhendukirwe.
uyu munsi uze kureba abafite inganda nabo bakubwira ko bakora inzoga, produit bakoresha, kuko njye birambabaza sinkubeshye, kuba ubwiyongere bw'inganda, mbona inganda nyinshi zikora inzoga, ziriya ebyiri nini ntavuze ku bwanjye zari ziduhagije, inzoga none izi nzoga zamukubite, umuntu anywa agahita ahinduka idebe ku cyatanu cyatanu kikakwica ukagenda. Wahingiye icyatanu uri Nyakabyizi cyangwa wahingiye bibiri ukanywa icupa ry'icyatanu, nica vuba nigendere. murahura ukabona ni dead man walking. Birambabaza, ariko yabaga Fazari twari twaremye izo nganda ukareba imirimo iza kuvamo, byamara kumera gutyo cya kindi Teddy yavugaga cyaba gisubijwe, tubonye ibyo ku exportinga, noneho babandi baza kurangura ibintu iwacu baragura ifaranga ryacu, agaciro karyo karaba kiyongera, abantu barya, twagera ku rwego dutangira gusuzugura abantu nkuko natwe dusuzugurwa mu Rwanda. Nuzajya ubona ufashe icupa ryanditseho ngo for export only, jya umenya ngo ni igisuzuguriro nyine, ku Rwanda turasuzuguwe that way. Ndabizi ko nk'abayobozi bashobora kunyumva nabi, ibyo ntibabikunde, ariko ibyo mvuga ni ukuri. Ibihugu bikora iriya for export only iba muri dumping, nikitwa dumping, ni quality biwabo bumva itari ku rwego rw'umuturage wabo, mpamvu bavuga ati tubisohore hanze. Bagusanze uyigurisha imbere mu gihugu bagukubita, biba biririrwa kuyigurisha iwabo. Ntabwo navuga amazina, nanjye hari ibyo nagotomeye byinshi byanditseho for export only, ariko umunsi ubwo ntibishoboka, ntabyo nawe mba numva mbabaye, mba numva umuntu watekereje guca caguwa birimo nyine, buriya caguwa nta byambaye hari ukuntu bisa neza, ariko birimo agasuzuguro. Umuginga wabyambaye ntuzi ibirwara yari arwaye, nugira ibiki, rwose ndabishyigikiye, sinitaye ko hari ibyo mfite, ariko igitekerezo cyo guca caguwa ndagishyigikiye cyangwa kwica intege 100%. Ahubwo turayica twe dukora iki? Nicyo kibazo, turayica dufite ibisimbura. Yaba nabyo byashyirwagamo imbaraga datwe. Rero uko guhenda ko ibintu dufite ku isoko bishingiye kuri ibyo bintu bitarabaho, ibyo nabivugaga nka piste de solution. Harimo ko ibyo dufite ari bike, sibyo? Ariko hari n'ibidashingiye ku Rwanda, wavuga ngo bishingiye ku isi yose, ariko byafekisa u Rwanda mu buryo buboneka, kubera ko natwe twe twisanganiye icyo kibazo. Ntitwibagirwe ko buriya guhera muri COVID-19 ibintu byaragoranye, ingendo zaragoranye. Igihe COVID-19 igize ngo irahagaze, intambara ya Ukraine bijemo, ibihano byafatiwe Uburusiya, hari icyo byari bivuze kuri gaze, hari icyo byari bivuze ku ngano, hari icyo byari bivuze ku ifumbire n'ibindi. Mu gihe ibyo biteyemo, ya Israel na Palestine bijemo, hari icyo byari bivuze ku ngendo zasabaga kuzenguruka mu bindi bice byiza, ariko still biracyagonga hahandi, nuko ibyo tubikeneye biva hariya, kandi mu byo dukeneye biva hariya hari ibishoboka ko ushatse muri izo ntambara, nubwo izo ngizo ari zo ku isi, wanakongeramo n'iya M23 na Congo, nawe igeze impact ku bukungu. Hanyuma ibyo usobanura birumvikana, biranuvugwa mu mvugo twese twumva, kuko hari ingufu nke zishyirwa mu buhinzi, iyo ubirebye urabibona, ubuso bwuhirwa buravugwa, bugomba kugerwaho muri iyi myaka 5, bugomba kugera byibuza kuri hegitari 100,000, hafi na 30 na bingahe, bivuye kuri 70, intego byari kugera kuri 70 muri myaka. Ariko urabona ko ntabwo turabibona mu buryo butanga umusaruro, turabibona gusa cyane mu kubyumva kuruta kubibona n'amaso yacu, kandi hari ibiyaga, kugira ngo uzabone ahantu hari uburyo busanzwe bwo kuhira ni hake cyane. Naho hakozwe izo systeme, usanga stili hatekerejwe ibintu byo gusohora, nakubwiye nyine iyo export, hari butekerezwe gukora ibizavamo imibavu, sinzi muzi ibihingwa byitwa pacuri, bivamo imibavu bavuga ko iri mu ya mbere myiza yihagazeho, kandi iyo entandu byahinzweho nini gutyo yashoboraga kuvamo ibiza kwanza gutunga abantu bakarya. Uko guhenda nyine abantu usuzi ngo iyo bavuga ngo ibintu bihenze, uzi ngo baravuga iki? Baravuga ibyo kurya. Kurya ni basic need. Ari wari bwumva reka namanga imyenda irahenze, imyenda yarahenze, ngize ukuri. Inkweto nigura ibihumbi 35. Yego zirahenze. Nayiguraga ibihumbi 19, ubundi niga muri kaminuza, nayiguraga ibihumbi 10 niga muri segonderi, inkweto imwe, tuvuge Air Force One, kuri 35. Hari abantu bari bwumva akureminga ngo irahenze, uzi impamvu ze? Inkweto ushonje burya ntabwo watekereza inkweto,
inkweto uyitekerezaho kubera ko basi mu gifu harimo agashyushye, hari uko byagenze. Mainly abantu baba bavuga basic needs zitarimo ibyo kwambara. Abanyarwanda bagowe n'ibintu bitatu: ibyo kurya, aho kuba na transport. n'ibintu bitatu biri hejuru cyane. Unabisuzumye mu mujyi wa Kigali rwose ubona ko amafaranga y'abantu yose ari hajya. Amafaranga kera abantu bavugaga bati munsi narangije kwiga nkabona n'amafaranga nzaba ameze neza, ariko umuntu arahembwa. Twigaga dusenga Imana ngo izaduhe akazi basuhembwa ibihumbi 100. 100 niho yabonamo naho kuba. Niyo sabaga. Uyu munsi Kigali umuntu uba mu nzu y'ibihumbi 100. Sinzi nimba hari uba mu nzu y'ibihumbi 100 ifite toilette mu nzu. Oya naba, iyo nibaho. Iyo kereka ari studio, ari twuma bita ngo ni studio. Chambrette na douche na toilette, ariko nabwo kukibona n'ukuyigwaho. Nabwo muri quartier uzajya ugorwa na transport. N'umutekano atari 100%. Cyangwa ibyo jana ushobora kuyibona ariko ukitaza umujyi wa Kigali nko mu Karumuna. Ushobora kuyibona rwose irimo douche na toilette mu nzu. Karumuna subo ntubagize mu Bugesera buri. Mu Bugesera yego. Cyangwa ku Ruyenzi. Cyangwa ku Ruyenzi. Ubwo ndi kuvuga nko muri Kigali. Cyangwa Nyacyonga. Noneho wibaze kugira abantu bumve ibintu tuvuga tubishanye, umuntu uhembwa ibihumbi 300 muri Kigali. Yes. Tubareka aba muri iyo nzu y'ibihumbi 100. Niba aba mu nzu y'ibihumbi 100, tubareke iyo atega wenda atigeze ajya kure y'akazi, ategesha senkisa arere turu bikaba 1000. Kigali abantu benshi bakora utuzi dushingiye ku masaha batega moto. 1000 nubara mu kwezi ni hafi 30,000. Communication niba ku kazi batayimuha, abantu bahabwa communication mu Rwanda n'imbarwa, tubareke ko telefone y'imuri 10,000 bya buri kwezi babaye 40. Sibyo? Ibyo jana se tukiri ku nzu washyizemo n'umuriro n'amazi n'ibishingwe n'umutekano kubijyanamo. Umuriro, amazi n'ibishingwe nimba agira ka discipline ni 10. Umuriro, amazi, ibishingwe, umutekano 10. Igitano tayari riruzuye. Azarya ngahe? Ako umuntu n'umwe ntabwo afite umuryango. Yego. Nashaka bumwe bikora ku basore n'inkumi. Shiraho gaze. Azarya ngahe? Gaze tubareke ko kariya gato kazamukorera ukwezi. Bafite ako gato 10,500. Sibyo? Yego. Azakenera kurya, tubareke azaba imfura akarya 70,000 kubera akateka. Azakenera kwiyogoshesha, azasagura ngahe? Nta gacupa azanywa se? Ntabwo azatereta se ko Kigali gutereta ku buntu bitagishoboka. Umubyeyi mu cyaro se ibyo bivuyemo, ibyo n'indi dosiye. Kuko nawe cyangwa umushyiremo ashobora guhitamo umubyeyi cyangwa agahitamo gutereta. Uze mbwira abajene ni gutereta birahenze, ntukabijyemo utiyizeye. Ntabwo aba ari ibintu byoroshye. Sibyo? Yego. Ubwo abantu babibare bakurikije bya biciro twavugaga guhaha. Kilo cy'umuceri, umuceri mwiza ni 3,000. Hari nirengeje ibyo ariko ndi kuvuga uri mu N. Umuceri uciriritse 1,800. Akawunga 1,100. Inyanya ntazi 100 zikibaho. Inyama kilo ni 6. Inyama kilo ni 6. Amashaza kilo ni 3. Amavuta litiro ni 2,500. Igitunguru kitari kinini ni 100. Ikitari kinini, ikinini ni 5 ni desa. Sukari ni 2,000. Poivro 5 desa. Karoti umufungo wa senkisa burimo nk'eshanu 6. Shaka se wazikura. Kirega nimba uvuga babandi bwabo ndi bunanutse. Karoti ni 3. Noneho bibare ubu tunatekereza ku bijyanye no kurya indyo yuzuye. Indyo yuzuye ntirimo. Ntabwo ibyo biba bishoboka. Igisubizo kiri hahantu nakubwiraga. Ubuzima burahenze. Kandi ibyo bintu byabaye byanatangira kuturemera abandi bakire. Rero twahoze tuvuga iby'abakire twumva bavamo igisubizo, ariko nibinakomeza gutya mu Rwanda tuzahura n'ikibazo gikomeye cyuko tuzarushaho kugira inegalite. Ubusumbane. Ubusumbane dukomeza kubugira,
Yego. nk'uko ahandi bimeze ibibazo bizarushaho kuba bibi. Ubusumbane ubwo uri kuvuga hagati y'abakize n'abakennye. Yego, bizarushaho kuba bibi kuko nimba ntibeshye 20% by'abanyarwanda batunze ubutunzi burenga 55% by'u Rwanda rwose. Ariko iyo nkeka ko ari kese ku isi. Ntabwo oya, nta ku isi ahubwo bishobora kuba bikomeye ku isi ho birakomeye kurenza. Ejo bundi se ngo nabonye ngo ababiliyoneri nimba ari ijana ngo bafite umutungo ungana ngo abantu 1% bafite umutungo ungana na 99% isigaye. Not 99 yaba ari byinshi. Nuvuga ngo ufasha abantu 1% ba mbere bakize ba mbere ku isi. Nk'urugero abantu muri miliyari 8 ukabatondeka uturutse ku bakize. Urumva nk'abantu nk'ibihumbi 10 cyangwa ijana bashobora kugwa muri 1%. Iyo 1% cyangwa miliyoni wenda dufate nk'urugero. Iyo 1% ishobora kunganya agaciro na 98% basigaye. Abo nibo ba miliyoneri n'ababiliyoneri. Yego. Iyo ugiye kureba rero uretse aho twavuze bwo gushyira umwotso mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bishobora kutubyarira inganda, imibare iri ku isi yindi hari kitubwira. Ku isi ugiye kureba abakire ni bande? Ubutunzi hagati ya 60 na 75% bw'isi buri mu biganza by'aba ndabyita gute, ndikunanirwa gutandukanya businessmen n'aba entrepreneurs. Kuko nk'aba entrepreneurs bari hagati y'10 na 15. Wajya kureba harakurikira ibice byabo muri sport, abatlete, hakajyaho ibyamamare. Nujya kureba mu byiciro by'abantu bafitiye societe nyine bafite ubutunzi bw'isi, ntabwo ngize amahirwe ndi kubibona. Entrepreneurs, business owners bafite hagati ya 70 na 75. Investors 15 na 20. Abandi hagati ya 5 n'10 ibyo bafite bikomoka ku murage w'ababyeyi babo. Hagati ya 2 n'ibice bitatu, hagati ya 2 na 3% ni abatlete, abakinnyi. Nujya kureba ibi bice bindi hamwe navugaga, bino bibiri byabanza biri mu bukire bw'isi bwa mbere, twabiteza imbere tunyuze hahandi nahangaha bihera. Noneho ibi bindi nabyo bikazafashwa n'ibi, abantu bakazabaho bwa bukire burambye, abantu bagenda babona imirage ikomoka ku ya bene wabo bari bakize. Uku guhenda k'ubuzima guhari kushobora no kuzakomeza nyine nimba nta mpinduka zibaye. Iterambere bazakubwira ko ryazamutse 8%, ariko uwo 8 wazamutse ushobora kuba atari indorerwamo ya buri munyarwanda. Ko urebye nko ku ngengo y'imari uyu mwaka yongereyeho hafi miliyari 1,000. Tugiye gukoresha trillion 7+. Ni menshi. Miliyari 7,700. Miliyari 7,700 ni menshi. Ariko se ni impinduka zigera ku buzima bwa buri muntu. Nta bantu bari gusubira inyuma, nta bantu bari stagnant, bari stuck somewhere batazamuka. Harabahombye niba uyu munsi tuzarebe imibare y'abana berekana imirire mibi barangana gute mu Rwanda. Imirire mibi si impamvu ya mbere se y'igwingira. Abo bana se nibagwingira biragenda gutesho, biragenda bite? Kandi ubona ko ntabwo bihinduka cyane. Banki y'isi yerekana imibare ya 24 byo ndabyibuka ko abanyarwanda baba munsi y'umurongo w'ubukene bari bakiri muri 40%. Ntabwo ari bake. Eforo zakozwe zirahari. Kandi iyo bavuga ngo bari munsi y'umurongo w'ubukene bakubwira badashobora gukonsoma nibura bagikonsoma munsi $2.5 ku munsi. Abantu bataza gukina $2.5 ku munsi uzi uko angana ni 3,300 y'amanyarwanda. Ibihumbi 4. Ejo ndi navunjishije $1 ku 1,430 nangahe, 1,443 ahubwo. Kanze tureba abantu kugira abantu barebe $2.5
ngo n'ibihumbi bitatu na magana ane gutyo, 3,600. na magana atandatu. 3,600 kugira wumve ukuntu ari menshi. Turi kuvuga gukonsoma ntuzanemo ibindi, sibyo? Aya ngaya ni menshi cyane ku rwego umuntu yakonsoma nibura mu kwezi aba yakonsomye ibihumbi 108. Twabonye imibare ejo bundi yerekana ko mu Rwanda moyenne y'abanyarwanda bakonsoma cyangwa se barya nibura ibihumbi 560, sibyo, ku mwaka. Nuba ari ibihumbi 560 ku mwaka, uzi icyo bisobanuye? Usanga ari ibihumbi 48,100 ku kwezi, sibyo? Ibihumbi 48 bisobanura iki? Moyenne iti dushyira munsi y'umurongo w'ubukene twese, ibyo dukonsoma nta kintu kirimo, ni imibare itatuvugira. Iyo konsomasiyo agaciro kayo kakabaye kavaye, turakonsoma iki? Ibiribwa dufite ibyo kurya. Ndakumenyesha ko n'uyu munsi tubare, ntubona effort zashyizwe mu bworozi, ntabwo hari amagi ahagije. Igi riragura angahe? 200. Iri nyarwanda 300, hafi 250, 300. igi si ikintu cyadufasha mu ndyo yuzuye. Wari uzi ko mu magi mu Rwanda bakirwana no kuba bayinjiza mu Rwanda avuye hanze? Urabizi ko mu minsi yashize hari igihe abantu bazanaga n'ibirayi bivuye muri Malawi? Urabizi ko n'ibigori, hari inganda nanze kuvuga izina, mu minsi yashize zabivanaga hanze bimwe na bimwe. Njyewe ukwemera kwanjye kandi mbona gushyigikiwe na siyansi, twite ku buhinzi n'ubworozi. Nitubyitaho bizaduha izindi nganda zirimo n'iz'ikoranabuhanga. None se uri umusesenguzi geopolitike, utekereza ari iyihe mpamvu ikintu nk'icyo kiri obvious hari aba economiste bakomeye bari mu nzego zikomeye zifata ibyemezo batabishyiramo imbaraga? Kuba hari iterambere ry'ubukungu rihari rigaragara, iruzura buri munsi, ibibuga by'indege birakorwa, ariko kujya kubona ikinyuranyo hagati y'abakire n'abakene kiriyongera. Utekereza ko batabizi? Se niba babizi bakabyirengagiza, bisobanuye iki muri geopolitike? Nigeze kuvuga ikintu cyitwa priorities, ko n'umuntu ku giti cye akora list of preferences, akaba yakora priorities gutyo. Nshoboye kugura ibi ariko ibi ndabikeneye simbishoboye, reka ndebe gutyo. Rimwe na rimwe ukanagabanya n'ingano. Igihugu rero nacyo kiba gifite abantu bagitekerereza, bashobora kubona ibirenze ibyo nge mbona, bakagira izindi priority. Bakaba bavuga bati okay, turabanza twubake ikoranabuhanga, tuzamura ibyogajuru, tugire internet ya 5G. Nabonye ko mu Rwanda yahageze, yatangiye no gukora. Noneho ibyo nibirangira twubaka imihanda, tumara kubaka imihanda, dukora ibibuga by'indege, wenda ibyo noneho umusaruro uzaboneke, hari inzira ucaho ugenda. Bishoboka ko ari priorities, ariko nabo bakaba bitekereza, ariko imbaraga twe dutekereza byakabaye bishyirwamo. Bo bakabona ibyo twumva byagakozwe muri 2025 ari byiza ko bizakorwa muri 2035. Birashoboka ko ariko baba bitekereza, ariko ndabizi neza ko u Rwanda rufite abahanga nabo ibyo babibona. Umunsi rero igihe kizagira ibyo bigakorwa, mubika amagambo yanjye muzabibona. Kuko impamvu igihugu ni hahandi umuntu adahangayika. Umuturage uri mu cyaro cya Ndego nta kibazo aza kugira, ubuhinzi n'ubworozi bwashyizwemo imbaraga. Igi ararigura kuri senkani cyane, kubera ko hari ibihugu uzasanga bifite inka ziruta abaturage babituye. Niba ntibeshye ubanza ni Botswana ni Lesotho, harimo kimwe muri ibyo bihugu gifite inka ziruta abaturage. Meme na South Sudan bagira inka nyinshi, buriya cyane cyane bo nuko bose ataraboroza, ariko nko mu bwoko bw'abatinka, bo bavuga tinka, ariko iyo urebye kwandika ni dinka. Bagira inka ziruta population yabo. So natwe twabikoze gutyo tukavuga okay, ntacyo tugiye kumakinga showa ko mu Rwanda haba inkoko zitera amagi 30,000,000, sibyo? Ayo magi ntabwo abanyarwanda twayakonsoma yose, twasagurira amahanga. Inka
tugire nka miliyoni zingahe, hakaba hari izo forumire ariko mu buryo bw'ubuhinzi. ibi bintu banza bijyana n'imigendekere y'ibintu byose. None se ubu izo nka zizaza gute zigere mu bantu, nagira inkiza ntitanga umusaruro 100%, atari uko inka zitatanzwe. Gira inka ni politike nziza, ariko nta makosa wayibonye. Reka nkubwire ikintu nanenze muri Gira inka. Gira inka ntabwo wabonye ko bakunze kuziha abantu b'abakene, nawe uzapfa ejo kubera ubukene, none na ya nka akayica cyangwa akayicisha inzara kuko yabuze icyo ayiha, nawe ntarya, arajya ikakubera ikibazo, nawe ntarya araza kugaburira inka aho kubera umugisha. Ariko simbitekereza kuvuga ngo ni Gira inka gusa. Ntabwo Gira inka yatuma buri munyarwanda agira inka, si na ngombwa ko buri munyarwanda aba umworozi, ahubwo aborozi ubwo birahora muri bya bindi bavugaga hagire bamwe biyangaje mu kintu. nakubwiye ngo ibintu bizahura igihugu ni poroje z'abakire. Ubworozi bukwiriye kurekwa kuba ubw'abakene, ubuhinzi bukwiriye kuba, ntabwo abakene nabo batariho bazatunga abanyarwanda, ntibishoboka. Kandi ntabwo tuzaba dufite u Rwanda rudafite ubuhinzi buteye imbere ngo tugire ibintu bishoboka. Niyo abantu bagira ibi ngibi wenda turi kuganira, ibyo uri kuvuga ndi kubyumva, kuko abantu bashobora gukora bakabona amafaranga, ariko aya mafaranga kuko n'ubundi byo kugura ntabyo, mukabigura ari ibintu bihenze ku buryo inoti y'ibihumbi 600 ishobora kwitwara nk'uko inoti y'ibihumbi 200 yitwaraga muri 2020. Ugasanga yego ngo wongejwe umushahara wageze ku 600, ariko ugasanga ufite ubuzima budatandukanye n'ubwo wabagaho ahembwa 200 mu 2000. Ibi bintu rero simbizi nimba wenda hari ikiri buve muri iki kiganiro, abantu bumve ko hari ibintu bikwiriye kuza bikagabanya ibiciro. Navuze ibintu byinshi bireba abayobozi cyangwa se bireba abatekerereza igihugu, ariko ku bireba abantu ku giti cyabo, nibwira ko mu gihe ubuzima bwahenze gutya, ni bake imishahara yabo yongerewe aho bakoraga, ni abantu bake. Ndakubwiza ukuri, nk'umuntu wahembwaga 500 muri 2017 bari muri interval y'imyaka 10, wahembwaga 700 cyangwa 500, ni bake bageze kuri miliyoni muri iyo interval y'imyaka 10. Kikembe arahinduye akazi bakamurekrita ahandi bamuhaye ubundi naryo ibanga ry'akazi buriya abantu benshi batigeze bazamuka mu ntera, niba abantu baba royo cyane kubakoresha ukarenza imyaka 3 ugikorera umuntu, cyangwa adafite potential ushobora gutuma hari ahandi hantu bamukenera. Ibanga iyo ukiri muri ya myaka ariko yo gukorera abandi, mu myaka 3 burya ni byiza guhindura umukoresha, biba ari byiza cyane. Nkavuga ngo rero kuki nari mpereye kuri icyo kintu ngo ni bake bazamuwe, sinzi mba nabyita kugumura abakozi b'abandi. Abantu nahereyeho bafite ubutunzi bw'isi, nta muntu urimo gukorera abandi. Abantu batangire bige kwikorera, mukorera abantu mupanga kwikorera, bizatuma tubona ba rwiyemezamirimo benshi, kandi uko ubuzima buzamuka gutya, bamwe mu bantu babasha gukopinga n'uko ubuzima bwahindutse n'abantu badahembwa. Abantu bahembwa biratunanira, biranga. Njya mbwira nk'abacuruzi nkabwira ni muba murira ngo ubuzima bwahenze murizwa n'iki? Nimba fanta yazamutse cyangwa umusoro wazamutse kuri fanta, kari twe tuwishyura nimwe, twebwe tuzazamuka. None ngo fanta ngigeze ku cyabiri muri quartier yangiye muri plastique cyane, yaguraga 1000 cyane. Fata hari aka gacupa kai naji gakomoka muri Tanzania, ndakabona kariya mu mbere gato ya covid, Uburasirazuba twakaguraga 300 cyane rwose. Hanyuze ngo none iyo wegeraga ku Rusumo hafi ya hariya, cyaga byoroshye kwana tubona kuri 250 cyangwa 200 cyane rwose. Uyu munsi muri quartier aho kagura make ni 600, kikubye kabiri, ahandi ni 700, mu tubari ni 1000. Ejo bundi handi tujye dukorera hatari hano, nagiyeyo mbaka Red Bull, mbaga nkeneye utubaraga, hari uburyo ntari mfite imbaraga, ari imitima z'imisi nkwa yangoye cyane, banki 4,000 batari no kukwinginga. Banyingingira iki? 4,000 ku kantu washyira hano mu itama akakuzuramo 4,000. Ibyo bintu byose biba byaragiye bizamuka, ariko nimba hari abantu byoroheye kuba yakafodinga ibyo, n'abantu bikorera. Abajene rwose no kwishura abarimu mu kuri iki kiganiro, muhagarike kwigisha abana mubabwira uko bazasaba akazi. N'ibinashoboka, hari umuntu twaganiraga ibintu by'igisirikare mu minsi yashize, ariko umbwira igisirikare cyo mu gihugu kimwe batakigisha tactique zo gusubira inyuma.
biga kurwana ujya mbere gusa. Buriya gusubira inyuma nabyo barabyiga mu gisirikare, nibishoboka no ku ishuri abarimu muhagarike kwigisha abana uko bandika ibaruwa isaba akazi. ubwo bizajyana n'ibyo babigisha. uzigisha umwana amateka. Nimushaka mudufashe mufunge general education imyaka ingahe, za Singapore bakoze ibisa nkabyo. TVET ihabwa agaciro kurenza ibindi, abantu bajye kwiga kubaza, abantu bajye kwiga gukora ibirungo, abantu bajye kwiga guteka, abantu bajye kwiga guhinga, ariko imbere h'u Rwanda habe harimo production, naho twahereye, umusaruro uboneka, habe harimo umusaruro. Ibindi byo turi kubikora neza, turatanga serivisi, ariko ejo wajya kumva byageze no ku mukuru w'igihugu abwira, sinzi muzi ibintu byabaye mu Rwanda, abashyitsi bakabura ibyo kurya, bagahabwa ibyo kurya bike. yari kera bashyiraho utuntu tungahe, hashize nk'imyaka nk'icumi cyangwa ingahe, byari imbere y'amatora ya 2017 koko. Ko numva ze mu mutwe wanjye bikiri bishya. byari imbere, ari haraza mu itangazamakuru ndabyibuka. Nk'iriya image ntabwo yashoboka ibiryo bihendutse bihari, production ibe, none za serivisi abantu baze tuzibahe, ariko banariye. Ku buryo se abantu b'ibukuru buri biryo ngo nuko production ari nke, wenda haba habayemo logistique mbi mu kubitunganya, kuko niyo yaba make. Ntabwo ikibazo cya logistique biba bihenze, bababaze umuntu wese ugiye kurangura baba barandungukamo iki. Hari igihe amazi aba make akabaharirwa imfizi, ntekereza ko niyo byabura hariya bitabura. Ni uko babivuzeho, yaba umukuru w'igihugu atabivugaho ukareba biba bigikaze. Hanyuma mu gusoza, hari politike zitandukanye z'abayobozi bagenzura uko abaturage bariho. Ibi ni ikosa cyangwa wenda hari strategy iri gukorwa kugira ngo abaturage batakura cyane mu bijyanye n'ubushobozi, bigateza ibindi bibazo, ku buryo bakomeza bakora, batazagera ahantu bajya muri comfort zone bakavuga bati narashakaga nabibonye ntamanye gukomeza gukora, igihugu kikaba cyasubira inyuma. Ntabwo numvise neza. Hari strategy iriho wenda yo gukontorora ekonomi, ubukungu bukazamuka, ariko bagacunga ukuntu buzamuka mu bantu kugira ngo bitazazamuka kwa Yves Nkuyemurungi akababyimbije umutwe akavuga ati sinzongera gukora, ekonomi ikaba yagwa. Hari ibihugu bibigenzura, bikagenzura amafaranga y'abaturage. Batakubeshya, ibihugu biba bibigenzura cyane, biri no mu nshingano z'ibanze za central bank, ku ibiri advise our government ku bijyanye n'ifaranga. Niyo ishobora kubwira igihugu ngo amafaranga muri circulation ni menshi, mureke tuyakamuremo kuko uko aba mu menshi birateza ibibazo. Nishobora kubwira igihugu ngo amafaranga muri circulation yabuze, reka dukora ibyo bita money minting, cyangwa se du printing andi mafaranga, ariko twashyize ibi nibi muri consideration, ntabwo biza guteza inflation. Niza kubwira andi mabanki ngo ni mu bloke inguzanyo, ni murekure inguzanyo, reka tuzamure rate y'inguzanyo. Hakabaho n'ibyo nyine by'imishinga leta bishobora kureba ngo ese uyu mushinga uje uratanga akazi kangana gute, ariko uretse akazi ikivamo kisigara aha ni iki. Njye nakubwiye ngo nyine ndabizi iby'u Rwanda rusigaye rwo exportinga, kandi rwose igihugu kirabishaka, biri gushyirwamo ingufu, sinanabyanze nzi icyo bimaze, ariko rokari nta cyuho gihari. Icyo cyuho ndabizi ko baba babireba, ariko gikwiriye kuba kwitabwaho cyane, otherwise mu bihe biri imbere bizagorana. Yves, reka ngushimire. Wakoze cyane. Urakoze.